birashoboka ko wibaza cyane impamvu inzuki cyangwa se utundi duteye nk'inzuki iyo rubashije kuba rwakutwinga rugushyize mu rubori impamvu ruhita ruva mu zindi nzuki nirwongera gusubirayo abenshi kuva na kera bakunze kuvuga ko iyo rukuriye rudasubira mu zindi ngenzi zarwo ngo ruhita rwiruyukana nirwongera gusubirayo ariko ibyo nta bantu kenshi bakunda kubivuga ariko ku bantu benshi ntibazi neza impamvu ruhishi iyo rumaze kukudwinga cyangwa se rumaze kukuruma kugushyira mu ruburi rwarwo impamvu uhita rusa nkaho rutongera gusubira muri genzi zazo impamvu biba birurangiranye ndetse ikindi ruhita rupfa uyu munsi akaba ari byo ngiye kukubwiraho nkakubwira impamvu uruyuki iyo rukuriye cyangwa se rukakudwinga impamvu ruhita rupfa nirwongera gusubira muri mugenzi zarwo birashoboka kwenda rudapfa rureba ariko nyuma nubyanze bikunze iyo rwamaze kukudwinga rurapfa uyu munsi akaba ari ngiye ngiye kukubwiraho mbere na mbere nkaba ngusaba kugira ngo banze kuri subscribe tubanze twidudure dukomeze nkubwire n'ibintu by'ubwenge ni buri munsi bizajya biza si ibi gusa uzajya umenya n'ibindi bisa nkaho bifite aho bihuriye ubwenge ubumenyi amagambo yungura akomeza n'umutima ukamenya n'amafilimi mashyashya asohotse ibyo byose uzajya ubimenya kuri YouTube channel Mu busanzwe ubuzima bw'uruyuki bavuga ko bitewe n'ubwoko bwarwo nk'uruyuki akenshi rushobora kuba ruherereye mu burengerazuba bw'isi bene urwo ruyuki ngo rushobora kuba rwabaho iminsi 30 cyangwa iminsi 60 bakavuga ko hari ubundi bwoko bushobora kubamara iminsi 28 aho ni ikigereranyo ariko nanone bakavuga ko umwamikazi ashobora kubaho ikigereranyo kingana n'umwaka umwe kugera ku myaka 2 naho mu gihe izindi zisanzwe bakagereranya bakavuga ko zishobora kubaho zabaho iminsi 15 kugeza ku minsi 38 ni ikigereranyo baba bazihaye bavuga ngo wende nko mu gihe cy'ubushyuhe bakavuga ko ishobora kuba rwamara iminsi 150 kugeza ku minsi 200 ubwo nabwo ni igihe cy'ubushyuhe kivanze n'igihe cy'ubukonje n'ibigeranyo baba bagihaye ariko bidahinduka nk'ibyo nena kubwiye imbere buri mwaka muri leta zunze ubumwe za Amerika zonyine iyo urebye ikigereranyo gikorwa usanga abantu 62 bicwa bariwe n'udukoko tumeze nk'inzuki cyangwa n'inzuki muri rusange abantu 62 nibo bapfa byibuze buri mwaka bicwa na turiya dusimba bakavuga ko 80% by'abo bantu bakunda kwicwa n'inzuki ari abagabo ziba zariye ariko mu
ubusanzwe inzuki akatabari akabatari inyamaswa zikunda kwenderanya cyangwa se zinyamushinya ku buryo zishobora kuba zakata ku muntu zigapfa kumurya nta kindi kintu kibaye. Dureka kenshi ziruma umuntu cyangwa se zikaba zabasha kumushinga rwa ruburi ari uko umuntu azendereje cyangwa se zagize ubwoba. Igize ubwoba byanze bikunzira kutwinga rugushinga mu ruburi. Ubundi ruburi dukoroba rugaragara iyo rushyizwe muri microscope nuko rubasha kugaragara niyo ngano yarwo n'ukuntu rutere n'ukuntu ruba rwinjira mu muntu. Rero bakavuga ko iyo ruburi rwabashe kukwinjira ruvuye mu ruyuki ngo uruyuki ntirwabasha kuba rwakongera kuvanamo urwo ruburi ruba rwakwinjiyemo rutabashije kuba rwasunika ngo urwo ruburi rubashe kuvamo kuko ruba rwaranje gufata mu mubiri wawe. Iyo rwarangije gutera uruburi rwaruvuyemo uruburi rwinjira mu mubiri wawe ku buryo uruyuki bwarwo ntarwo rwakongera gushikuza ngo bikunde ahubwo rutangira gukurura. Uko rutangira gukurura niko rwangiza bimwe mu bice bigize uruyuki indani mu nda mu gice cyo hasi bigacika ibyo bice byo mu nda y'uruyuki. Ibi igikurikiraho nuko bimwe mu bikoresho cyane cyane nk'igifu nabyo na miskire ndetse n'utundi dusabo tuba mu nda natwo tugendana na rwaruburi uruyuki rwaguteye bikava mu nda icyarimwe. Ibi nibyo bita bitera uruyuki kuba rwapfa ruhubukiyeho aho rugeze wenda rwagiye rukaza guhita rupfa. Niho handi uzumva abantu bari kuvuga ngo ntirusubira mu zindi nzuki ngenzi zazo kubera ko rwa ruyuki biba byarurangiranye bya bintu byari birufasha kugira ngo rukomeze kurya no kugira ngo rukomeze gusya mu nda ibintu byose biba byasotse kubera ko iruburi ruvuye mu ruyuki ruba rufatanye na bimwe mu bice bigize uruyuki cyane cyane nk'ibishinzwe gusya ibyo rwariye byose bigendana narwo bigatuma uruyuki ruhita rupfa nyuma y'uko rumaze kukudwinga.